koze umwana akamuta muri wese umwana bihanukira kuko umwana yihukuye mutaye muri wese nababyeyi batuye mu mudugudu wa Karuguru akagari ka Gashari mu murenge wa Nyamirambo bavuga ko baje gutungurwa n'umubyeyi mugenzi wabo mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri urwego rw'ubugenza cyari bungo baje kumufata baramujyana ariko nimugoroba baramugarura ngo berekana tuwarete ngo yaje gukira mu mwana ngo ubwo yakuragamo inda aba baturage umva uko babitangaza bintu nako nabyakira neza kwa ko twese turababyeyi kai turanabyara ya umwana ntago uzi cyangwa bicyari cyo wende niyo bari kuzamugira mu maro giye kumanywa nahinguye nimara guhingura nge nasanze imodoka iparitse hari ngiye kubona mbona bamushyize mu modoka namushyize mu modoka bona baramujyanye bamujyanye nge ndabaza ngiye kumva numva barambiye uriya mu mama ngo yabyaye umwana ngamuta muri wese abandi bakavuga bati yabyaye igisimba ese ndavuga se nimba yabyaye nicyo gisimba yagishyira hagaragara nibura bakanagishyimba ubwo rero mukanya ngiye kubona mbona imodoka iramugarura mu kumugarura ageze inaha ngaha nubwo yemeye ko bavuga ko ngo yemeye yuko hano ngo yagiye muri wese ndagezemo ngo yicayemo wimva ikintu ngo kirataka twakwadushegeshe nk'ababyeyi muri yabyaye kabiri twataye umwana muri tuwarete sinari nta mutima afite afite umutima w'inyamaswa dukoze umwana akamuta muri wese umwana bihanukira kuko ngiye mbo yamukuye kuri ribu azanye n'abapolisi hariya mushengura umugore ngo yabyaye umwana ngo amuta muri wese ko yabikoze cyari cya cyaba gikabije cyane uyu mwana ntabwo yazi icyaba azaba icyo ari cyo yari we wenda kugirira wenda umumaro ni umugore akodesha akaba arya nta yiruka se ariko nta mpamvu yo kugira ngo nibi hano yahakoraga akazi ko mu rugo yahakoraga ataha aba baturage bakomeza bifuza ko uyu mubyeyi ngo wari ubyaye kabiri akaza gukuramo inda ngo yahanwa by'intangarugero ngo kuko ibi ngibi yakoze ngo ari ukubasebya ngo ikindi kandi ari amahano amahano bihanikiriye kuko ni ubwicanyi bukabije agomba kumuhana bihanukiriye ko adushebeje nk'ababyeyi BTN TV yifuje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyamirambo gusa telefone ye ntiyabasha kuyifata ubwo BTN TV yavaga ahangaha urwego rwa polisi ndetse n'urwa ribu bari batangiye gusenya ubwiherero ngo barebe ko uyu muziranenge kuko yaba arimo uyu mudamu ukekwaho kuba yarajugunye uyu mwana muri tuwarete we yari yamaze kwambara amapingu ubwo umupolisi yamubazaga impamvu yabikoze yavuze ko ngo yagiye kuri tuwarete nk'ibisanzwe ngo yumvise ikintu kigwa muri tuwarete ariko bamubajije impamvu atigeze ajya kwa muganga araruca rumira ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali mu kigo akozemo nta kintu bigeze bakwiba ngo bavuge ngo waribwe ntago uri buheme kandi waribaza ko uramutse wibwe bagukurikirana bakagufungisha kuba rero utaribwe kandi ibikoresho byaba bigaragara ntibakuhembe nicyo kibazo twe dufite ni bamwe mu bahoze bakorera kampani icunga umutekano ya Sikari bakomeje gutabaza biturutse kuri iyi kampani yaranze kubahemba maze bikaza kurangira bahisemo gutwara impuzankano y'iyi kampani nk'uko umwe mu bahagarariye abandi basaga icyenda babashije kuba batwara impuzankano yabidutangarije ko byaje kugenda twakoze ukwezi kwa mbere batubyaga ngo nimwihangane tuzabahemba ukwezi kwa kabiri kugeramo tugiye kwishyuza bati mwibwe mwitoze mwandike impapuro musinyeho izindi muzitahane noneho tuzaze tubahemba amafaranga tugakomeza turakurikirana birango iminsi baduhaye iragera imaze kugera tubonye bidakunda tubavuga ati akazi reka tugahagarike tubakurikirane tutari mu kazi kabo mu buzima busanzwe nyine twarahigaga twavaga mu kazi kabo nijoro ku manywa tukajya gushakisha icyo abana barya mu mazu baratwirukana abo twakodeshaga nabo biba ngombwa yuko akazi tugahagarika kugira ngo ubuzima bukomeze akomeza avugira bagenzi bagaragaza ko batiteguye kuba basubiza iyi mpuzankano y'iyi kampani ndetse akagaragaza ko n'inzego zitandukanye bwite za leta zizi iby'iki kibazo gusa bakomeje kugenda barererwa n'ubuyobozi bw'iyi kampani bukuru ubu ngubu icyo saba nk'amwe nk'abanyamakuru ni uko mwatuvuganira rwose bakaduha amafaranga yacu ukwezi byari 130 none ubu ngubu bari b'amezi abiri y'160 urabibona ko aribyo none se ubwo buyobozi icyo budusaba ko bataduhembye ngo twuzuze ibyo bintu ubwo urumva wakorera bakongera gusubira mu kazi ku bantu bakwambuye oya ntabwo byakunda none se ubwo amezi abiri yashyira umuntu ntabwo ataguhemba ukavuga ngo umuntu azaguhemba imyenda yabo ndayifite nge nanze kuyibaha
buryo n'ubu ndaba ndimo ndabarega afite ari mapuro ziri ku karere n'izindi mu rugo ndazifite akarere nako kakambya ngo kagiye gukurikirana ibyo bintu n'ejo bundi meya wa karere ka Gasabo yarate byagati ngiye kureba buryo n'imbishyiriza amafaranga yacu twarategereje nawe twabuze ikindi yatumariye iriya kampani irambura ntago ari ubwa mbere sikwe bwa mbere yaba yambuye ntabwo nzayibaha kuko naje nicyo kimenyecyo cyerekana ko nabakoreye none si imyenda narayihaye oya imyenda nibayimpaye ntago nayihaye niyo mpamvu rero namwe nk'abanyamakuru ntuduvuganire rwose murebe uburyo batwishyura amafaranga yacu ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umuyobozi mukuru w'iyi kampani ari we Murangiranya Kana maze adusubiza agira ati rero ikintu nasaba yenda abo bahungu nabo bakobwa bafite niba muri ba muri abo ngabo bafite ikibazo gityo bazaza hano kuri biro yacu yene ikibazo cyo kubishyura rwose nta n'ikibazo gihari baze kuza tubahembe yakomeje adusaba ko twakagombye kuba twamuha umwe mu bakozi mu bafite ikibazo ku murongo wa telefoni turamumuha ese wampaye umwe muri bo kugira ngo numve itari benda njyewe no kugusobanura wigeze uza kuri biro bya kampani hari n'impapuro aho ngaho n'amazina yanjye arahari oya va ku mpapuro nta kibazo wigeze ugera hano nawe ubwawe twaravugari nka aho ngaho kuri kampani mutugira ko umva nkubwire ubusobanuro muvuga ntaramuzi ntabwo muzi ariko ijwi ryawe nakumvise nubwo ntakureba ariko ndabizi si ubwa mbere ntaramwumvise buretse ntabwo ijwi ryanjye se bararyumvise njyewe nitwa nde nuba ijwi ryanjye urizi ndakuzi wa mugabo w'inzobe wambaye amarineti ijwi ryawe nanumvise kuko batubyere twaraje ubwa mbere atubyata amafaranga ntabwo yari yaboneka none mube musubiye mu kazi si twari turi mu kwezi kwa kane turi mu kwa gatanu kwa kane kwararangiye ati mugeze mujye mu kazi saa kumi n'ebyiri turajya saa kumi n'imwe n'ebyiri tuba tugeze mu kigo tuzanye amafaranga tuhageze haza umugabo mukuru w'icyo cyicaro ufite ivatiri itukura turamubaza ati kuba tugiye ko amafaranga ko mesaje ziba zatugezeho batanze nomero za telefone none tukaba tubona amafaranga ntayo ati mwebwe mwihangane amafaranga ntayo ahari ati hari ibyo bakirimo ati kugira ngo amafaranga bajye kuyarutira twaje turamubwira ati rero urabona uko ibintu bimeze ntabwo twakomeza gukora abana babasohoye mu mazu bacu n'abadama reka akazi kanyu tube tubagahagaritse dukurikirane ibyanyu byacu turi hanze tutari mu kazi kanyu reka turangize ikibazo saba abakozi bonyine bahoze bakorana n'iyi kampani batarabona umushahara wabo dore ko hari n'abandi kuri ubu ngubu bari gukorana n'iyi kampani bari kwishyuza amafaranga yabo angana n'amezi atatu gusa bagerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'iyi kampani bukababwira ko nta mafaranga ahari ukaba wakibaza iki kibazo cya bamwe mu bakorera kampani zicunga umutekano kizabasha kuba cyakemurirwa kugira ngo bashobore kuba bahemberwa ku gihe bikakuyobera Remy Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali ubuyobozi bwa kampani iyo tugiye ku cyicaro aho gikorera hari Remera baratubwira ngo mwebwe mwihangane iminsi itatu tuba tubohereje ngo y'ukwezi kumwe ngo ubutaha tuzongere tubahaye ukundi nayo twarategeje nayo twarayabuze imbogamizi bavuga ko bakunze guhura nazo harimo kubura intanga mu gihe inka zabo zarinze ndetse ngo ibi bikabagiraho ingaruka yaba kuri bo ndetse no ku bworozi bwabo bitewe n'uko ngo izi nk'iyo zitewe intanga igihe cyararenze usanga ngo zidafatira ku gihe zimwe zikaba n'ingumba ibi byose bakavuga ko biterwa no kuba ububiko bw'izi ntanga ngo bubari kure icya kabiri niyo dushatse guteza intanga nyine kuzabona inka zitanga umukamo intanga nazo ntizitwegere telefona ngo intanga ziri ku karere yazajya kuva ku karere kugeraho agasanga inka yarindwa kuyitera ya nka ntifate intanga se ko nazo ari ukujya kuzikura ku karere inka niba yarinze uyu munsi ugomba guhamagara veterineri ati nanjye kereka kuzajya gukura intanga ku karere akaba yaza rero akaza agasanga akanayitera ya nka ariko yamaze kurindwa kurya inka yarinze ntiterirweho iyo ntango bakazayitera ejo bundi ntahifata nicyo gituma zihora zirinda zikarinduka batera inka ntifata cyakoze nanone bakomeza bavuga ko bafashijwe buri murenge ukaba urimo umuntu ushobora kubafasha gutera intanga iki ngiki ngo ari kimwe mu bisubizo byabafasha kurushaho guteza imbere ubworozi bwabo nibura ku murenge haba intanga kandi zigirirwe nibura uzitera atari ugutelefona ngo veterineri ngo kandi yagiye kuvura inka runaka nabyo bikaba ari ikibazo
nareba kuza kuzatera inka muri rw'ikiniro uvuye ku karere kandi nawe atabyiteguye ari ku telefoni ye fosiyo nka nyuma y'amasaha abiri niba yarindutse ntiwayiterera ntifate. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo bwana Gasana Richard avuga ko izi ntanga bazifite mu bubiko bwazo, ariko nanone akavuga ko mu gukemura iki kibazo hakwiye kubaho ibiganiro hagati y'umworozi ndetse na veterineri ushinzwe gutera izi ntanga. Gutera intanga rero ni protocol igomba kubahirizwa kandi ikubahirizwa ubuyobozi cyangwa se veterineri uhagarariye ubuyobozi yuzuzanya n'umworozi kugira ngo bumve ko gutera intanga umworozi atazinduka mu gitondo ngahamagara veterineri ngo ngwino unterere intanga, ahubwo hari ibyo agomba gukurikiza. Inka ye yarinze ryari kugira ngo na veterineri amenye araza kuyitera ryari azongera nayisubire rya. Ntabwo ariko bimeze ziri kure kuko ariko ububiko tubufite. Intanga ni matieri iri fragile cyangwa se yangirika kandi hano ntabwo dushobora kubona uko tuzibika, ariko ziba zibitswe muri laboratwari murabizi ko zibikwa muri liquid nitrogen. Icyo gihe rero iyo umworozi yabwiye veterineri ko inka yarinze kuzivana aho mu bubiko kuza hano biroroha, dufite ubushobozi, imodoka zirahari, kandi iyi nka yarinze itanga umwanya munini wo kuba wayitera igafata. Bamwe mu borozi bakoresha iyi gahunda usanga bavuga ko ibafasha mu guteza imbere ubworozi bwabo, ariko nanone ugasanga hari abandi borozi bagifite imyumvire y'ukuba bagomba ngo gukoresha ikimasa mu gihe inka zabo zarinze. Uretse kuba iyi gahunda yo gushyira inka yarinze ku kimasa itanemewe, abenshi mu borozi usanga bavuga ko ari ubworozi bwa gakondo bwa gakwiriye gucika. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.